iki gitondo twongeye guterana kuri iki cyumweru n'iki gihe cya lockdown, turi mu rugo mu iteraniro ryo mu rugo, ariko turanasuhuza umuntu wese uzafungura agakurikirana inyigisho kuri YouTube. Uyu munsi tugiye kureba muri Sunday School y'iki gitondo kuri iki cyumweru, muri iyi nyigisho ya Bibiliya tugiye kureba ku nshingano dufite yo gufasha abandi. Dufite inshingano yo gufasha abandi mu ijambo ry'Imana, dufite inshingano yo gufasha abandi mu rugendo twese dusangiye nabo rwo kujya mu ijuru, tukabafasha mu ijambo ry'Imana, tukabafasha mu rugendo rwa gikristo. Ijambo ry'Imana riravuga mu Bakorinto ba mbere 12 umurongo wa 28, haravuga ngo hariho abahawe n'impano yo gufasha abandi. Ni ngombwa gufasha abandi, dukeneye gufashanya. Ariko mu Bakolosayi 3:16 ndagira ngo tuhasome, hatubwira uwo murimo, iyo ministry. Haravuga ngo ijambo rya Kristo ribe muri mwe rigwiriye, rifite ubwenge bwose, mwigishanye, muhugurane muri zaburi n'indirimbo n'ibihimbano by'umwuka, muririmbirana Imana ishimwe mu mitima yanyu. Haravuga rero ngo twigishanye, duhugurane twifashishije zaburi n'ijambo ry'Imana n'indirimbo yewe. Ibyo rero birasaba ngo, ndagira ngo uyu munsi turebe ingingo z'ingenzi zadufasha mu gukora uwo murimo. Abari mu mirimo y'Imana barakora ibyo bikorwa, bakeneye guidance, ingingo ngenderwaho. Abakiri bato nabo uwo murimo uzabategereza, kuko niba umuntu yarakijijwe ngo azajye mu ijuru, ariko yaranakijijwe ngo akorere Imana, kuko gukorera Imana ni umuhamagaro turiho twese. Rero n'abakiri bato bazakenera gukura bazi uburyo bakora ibintu neza. Kugira ngo ukore ikintu ugomba kugikora neza, kuko nyine uzi uburyo bikorwa neza. Icyambere ngira ngo tuganire ni uko ugomba kumenya umuntu ukuri imbere. Ugomba kumenya ngo mbese yigishijwe n'ijambo ry'Imana gusa, yigishijwe no kumva inyigisho gusa, cyangwa yigishijwe n'Umwuka Wera mu buzima bwe. Kuko tubasha gusoma Bibiliya ikatwigisha, tubasha gutegera amatwi inyigisho tukazikurikiza, noneho tugashaka no kubifashisha abandi. Ariko ibyo twasomye tubasha kubifashisha abandi, n'inyigisho twumvise twazifashisha abandi, ariko hariho no kwigishwa n'Umwuka Wera, tukigishwa n'Imana bigendeye ku buzima Imana igenda iducishamo. Ubuzima rero Imana igenda iducishamo ni amasomo akomeye. Aho ngaho niho twigira kuganduka, niho twigira kutitotomba, niho twigira kutitotomberana, niho twigira kudatsimbarara ku bitekerezo byacu, niho twigira kwihangana, n'andi masomo menshi umuntu yigira mu buzima yaciyemo. Rero umuntu ufite imbere yawe, iyo uganiriye nawe, iyo ukubana nawe, n'iyo akuganiriza cyangwa anigisha, ubasha kumenya ko yigiye gusa muri Bibiliya mu bumenyi no mu nyigisho, cyangwa ukamenya ko yigishijwe n'Imana mu buzima bwa buri munsi. Muri Matayo 22 umurongo wa 29, Yesu yaravuze, n'abantu bamwe yavugaga b'igihe cye, arababwira ngo barahabye, bafite ibibazo, noneho asobanura impamvu bafite ibibazo. Yaravuze ngo impamvu bafite ibibazo, ntabwo bazi ibyanditswe, kandi ntabwo bazi imbaraga z'Imana.
iyo tuzi ibyanditswe, iyo ni intambwe imwe kandi ni byiza, ariko tugomba kumenya n'imbaraga z'Imana kuko twagendanye nayo, kuko yatwigishije. Ayo magambo muzayasoma muri Matayo 22 umurongo wa 29. Rero ubwo buryo bwombi burakenewe. Tugomba kumenya ibyanditswe, ariko tugomba no kuba twarigishijwe n'Imana mu buzima bwacu bwa buri munsi. Iyo ibyo byombi rero tubifite, dufite ibyanditswe kandi dufite n'imbaraga z'Imana, nako twarigishijwe n'Imana mu buzima bwa buri munsi yatuyoboyemo, ubwo dushobora kumenya uko twafasha bene data, ndetse ibyo byombi bifite niho ushobora kumenya icyo mwene so abura, ukamureba ukamenya icyo abura kugira ngo umenye uko umufasha. Reka dufate urugero ku izahabu. Izahabu iyo bayicukuye mu butaka aba ari izahabu, ariko iyo yacishijwe mu ruganda nabwo aba ari izahabu, ariko nibwo aba ari izahabu nziza. Izahabu ivuye mu gitaka bayironze iri aho ngaho muri stock aba ari izahabu, ariko izahabu yacishije mu ruganda niyo ishashagirana. Rero tubasha kumenya Bibiliya, tubasha kuba twarakiriye inyigisho nziza tukazitunga, ariko tugomba no kwigishwa n'Imana kugira ngo iyo zahabu dufite ibe ari izahabu itunganijwe rwose, ishashagirana, icishijwe mu ruganda. Ku rundi ruhande hari abakristo baba barigishijwe n'Imana kubera ubuzima banyuzemo, ariko kubera ko batazi ibyanditswe, bakabura amagambo, bakabura n'ingero, bakabura n'uburyo bafashisha abandi, kuko hari ubuzima baciyemo bubigisha amahame y'ubuzima, bubigisha imyitwarire ikwiriye, ariko ntibabasha kubifashisha abandi kuko batazi ibyanditswe. Aho ngaho rero naho haba hari icyuho, kandi icyo cyuho gikenerwa kuzibwa kugira ngo tubashe gufasha abandi neza. Ubwo rero umuntu ukuri imbere, umuntu ukeneye gufasha, umuntu mukorana, uzakenera kumenya ngo mbese yigiye mu byanditswe gusa, yigishijwe n'inyigisho gusa, cyangwa no mu buzima bwe bwa buri munsi yararetse Imana iramwigisha. Iyo ni ingingo ya mbere. Reka tujye ku ngingo ya kabiri. Ingingo ya kabiri turavuga ngo uyu muntu dukeneye gufasha afite ukuri kw'inyuma gusa, cyangwa afite n'ukuri kw'imbere. Umuntu ashobora kumvira Imana akabatizwa, ariko umubatizo unasobanuye gupfana na Kristo. Abisirayeli bavuye mu Egiputa basiga isi inyuma. Egiputa baca mu nyanja itukura, barabatizwa, bafata urugendo bajya i Kanani. Bari basize iyo si yabo inyuma. Ku gihe cya Nowa amazi yaraje arimbura isi ya kera, nuko aterura ubwato. Bibiliya muri Petero wa mbere iratubwira ngo ayo mazi ashushanya umubatizo. Mu mubatizo tuba dutanze ubuhamya ngo dusize iyi si inyuma, turaharanira kuba mu bwami no kubwagura, kwagura ubwami. Umuntu ashobora kubatizwa inyuma akaba afite na seritifika y'umubatizo, ariko si mbere aragendana ubuzima bw'icyo gikorwa. Niho ndimo mvuga ngo iyo dufasha abandi tugomba kumenya ngo ariko bafite ibintu mu buryo bw'inyuma gusa, cyangwa bafite n'ukuri kw'imbere. Uzasanga mu matorero y'abakristu abadamu bakurikiza ijambo ryo mu Bakorinto ba mbere 11 ryo gupfuka umutwe. Wasoma icyo gice ugasanga kirigisha kuganduka. Baravuga bati Imana ni umutwe wa Kristo, Kristo ni umutwe w'umugabo, umugabo ni umutwe w'umugore. Mbese urumva harimo autorite, ubutware. Ugasanga mushiki wacu umutwe arawupfutse, ariko birasaba
ukibaza kwapfutse umutwe n'umutima urapfutse. Ubwo butware uko kuganduka yarabyize, cyangwa uko kuri ko gupfuka umutwe yabyigiye gusa muri gahunda ya korali cyangwa muri gahunda y'itorero. Izo ni ingero gusa zikubwira ngo ukuri dufite kandi kwiza tugenderamo ni ukw'inyuma gusa cyangwa ni ukw'imbere. Hari indirimbo yo mu gitabo ivuga ngo ngende umukristo wo mu mutima. Ubwo rero iyo ushaka gufasha umuntu uko ubana nawe, uko ugendana nawe, uzamenya niba ukuri kwe ari ukuri kw'inyuma cyangwa ari ukuri kw'imbere. Ibyo rero ni ikibazo, kuko iyo dufite ukuri kw'inyuma gusa bidutera kwishushanya, gupretendinga. Kandi gupretendinga ngo kwishushanya ntabwo ari ubukristo. Ni nk'uko baguteraho ukuguru kw'icyuma. Uko kuguru kw'icyuma kwagufasha iyo proteze, ariko iyo urwaye malariya ntabwo uko kuguru kw'icyuma ko kurwara malariya. Rero urumva kwagufasha ariko nta buzima gufite k'umubiri wawe. Niyo mpamvu rero iyo tugomba gufasha abantu tugomba no gusobanukirwa ngo se ni iki babura. Bafite ukuri kw'inyuma n'ukuri kw'imbere. Bafite ukuri kw'ijambo ry'Imana nk'uko bigaragara inyuma no mu byanditswe, ariko se no mu mutima birimo. Noneho ukabona uko wamufasha. Turabisanisha n'ikindi cya gatatu nshaka kuvuga cyitwa kugira inyuguti y'ikintu cyangwa kugira umwuka. Mu Bakorinto ba kabiri niho Paul yabivuze. Aravuga ati ministry yacu y'iki gihe ni umwuka si inyuguti. Turashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ngo niba dufite ibintu mu bwenge bwacu, nitubwiriza uzahura n'ubwenge bwacu. Ariko niba twarigishijwe n'Imana mu buzima bwacu ibintu tukaba tubifite mu mwuka, ubwo no mu mwuka wacu nitubwiriza uzahura n'umwuka wacu. Hari igihe abantu babwiriza ukumva urahura n'ubumenyi bwe, ariko mu mwuka ntabwo urimo gukorwaho. Ubundi undi yababwiriza ukumva mu mwuka wawe harimo amen. Rero niyo mpamvu tuvuga ngo tugomba kuba abakristo batari ab'inyuguti ahubwo ab'umwuka. Ntabwo ari mind, ntabwo ari ubwenge gusa, ahubwo no mu mwuka birimo, kubera uko twagendanye n'Imana. Iyo ibyo bihari ubasha gufasha utabifite, ukamenya uko wamufasha gutera imbere, kuko itorero ry'Imana rikeneye abakristo. Abatoya bagomba gukura, kandi itorero ry'Imana rikeneye abakozi bo gukorera Imana. Ubwami bw'Imana bukeneye abakozi. Ibyo niyo mpamvu udashobora guterura inyigisho z'umuntu ngo nawe uzigishe. Twese tuzi Billy Graham. Inyigisho ze iyo uzireba kuri televiziyo, iyo uzireba mu bitabo bye, ubona zoroheje, ariko ni inyigisho zahinduye abantu benshi cyane ku isi yose. Ntabwo ushobora kuziterura ngo uvuge ngo ngiye gusoma imirongo Billy Graham yasomye, ngiye kwigisha uko Billy Graham yigishije, ngo utekereze ko biri bubyare impact, umusaruro nk'uwo byabyaye Billy Graham arimo abikora. Kuko wewe ubujyanye y'ubwenge bwawe, ibyo ab'iki gihe basobanukiwe iby'amakompiyuta bita copy paste, ariko we yari abishyizemo n'umwuka we. Rero
again ni nayo ya ndirimbo tukunze kuvuga ngo njye ndi umukristo wo mu mutima. Iyo dushaka gufasha abantu, iyo tugendana nabo, uko tumarana nabo iminsi, ugomba gushaka kumenya ngo ariko ibintu bye biri mu bwenge bwe gusa cyangwa biri no mu mwuka we. Muri Matayo 7:28 Yesu yarigishaga. Umva impression bagize. Matayo 7:28 haravuga ngo Yesu amaze kuvuga ayo magambo yose, ba bantu batangazwa no kwigisha kwe, ko yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi babo. Yabigishaga nk'ufite ubutware ntase n'abanditsi babo. Urumva rero iyo Yesu yigishaga, n'abamwumvaga bumvaga ikindi kintu badasanzwe babona ku banditsi babo. Abanditsi bari abantu ba copists, bakoraga copies z'ibyanditswe. Urumva rero kuko babikopororaga icyo gihe, imprimori za photocopieze nta byari biriho, rero babikoraga n'intoki bagakoporora. Urumva rero umuntu wakoraga uwo murimo yabaga bizi mu mutwe we, kubera ko ubuzima bwe bwose nibyo yabaga yarabayemo. Noneho abo banditsi kuko aribo bari supposed kuba bazi ibyanditswe, nibo bigishaga. Ariko Yesu aje yigisha, bumva inyigisho ze, nubwo asoma nk'ibyo abanditsi babo basomaga, abantu babyumvaga bumva harimo difference, itandukaniro. Nuko baravuga ngo ariko uzi ko yigishanya we ubutware hatari nk'uko abanditsi batwigishaga. Rero tugomba gushaka gufasha abantu ngo ubukristo bwabo butaba mind, iby'ubwenge gusa, ahubwo bibe spirit, bibe iby'umwuka. Ikindi cya kane nongeraho, iyo ushaka gufasha umuntu, ugomba ukubana nawe kugenda ureba ariko uyu mwene data ni uwa kamere cyangwa ni uw'umwuka. Muzi ko Abakorinto ba mbere ibice 3 Paul yagize ikibazo ku Bakorinto. Yarababwiye ngo bene data, sinabashije kuvugana namwe nk'uvugana n'ab'umwuka, ahubwo navuganye namwe nk'uvugana n'abakamere cyangwa abana b'impinja bo muri Kristo. Nabaramije amata, sinabagaburiye ibyo kurya bikomeye kuko mwari mutarabibasha, kandi nanone ntimurabibasha. Urumva rero Pawulo ageze i Korinto yahise amenya, abareba, abana nabo, arabitegereza, amenya ko atari ab'umwuka ahubwo ari abakamere. Niba tugomba gufasha abandi, tugomba kwiga kumenya abantu. Imana ikadufasha, umwuka twahawe azabidufashamo uko twigishijwe n'ijambo, uko twagendanye n'Imana itwigisha, bizadufasha kumenya abandi no kumenya abantu. Rero ugomba kumenya ariko uyu muntu ni uwa kamere cyangwa ni uw'umwuka. Utisa wabimenya ute? Ibyo byo biranoroshye. Byonyine umuntu muri kumwe, umuntu mugendana, umuntu ukeneye gufasha, reka guha ubuhamya bwe, reka kubwira uko yakijijwe n'ibyakurikiyeho nyuma yo gukizwa. Uko akubwira, uzagenda unota ukuntu yagiye yigishwa n'Imana, uzagenda unota ukuntu umuntu ameze muri kamere ye, uzagenda unota ukuntu yashoboye gukoresha imbaraga z'Imana ngo yikure mu bibazo. Umenye ko afite intambwe ndende cyangwa intambwe ngufi mu kugendana n'Imana. Ibyo rero nabyo bidusaba ikindi kintu kimwe, tugomba kwiga gutega amatwi. No gutega amatwi ni ibintu by'umumaro cyane. Iyo umuntu akubwira, ugomba gutega amatwi kandi ugatekereza, kuko hari igihe umuntu muganira ariko nawe mu mutwe wawe harimo ibindi, cyangwa ukihutira kuvuga gusa utaranumva.
ni nko kwihutira gutanga umuti utarumva uburwayi bw'umuntu. Ubwo ndatanga urugero ku baganga, ariko dukeneye gufasha abandi. Niba tugomba gufasha abandi, tugomba kwiga kubatega amatwi. Noneho ubuhamya rwose bw'umuntu bushobora kuguha ishusho y'ukuntu ahagaze, niba ari uwa kamere cyangwa niba ari uw'umwuka, kuko ubuhamya bukubwira uko yagendanye n'Imana, ubuhamya bukubwira uko Imana yagiye imufasha kwivana mu bibazo. Rero ikindi uhita umenya ngo iyi kamere nziza afite, kuko hari abantu bagira kamere nziza, ni ukubera ko yagendanye n'Imana ikamucoca ikamutunganya, cyangwa n'ibyo yivukaniye gusa. Ubuhamya rero ni ingirakamaro, icyo nacyo kizadufasha. Reka tuvuge ikindi kintu cya gatanu kizadufasha. Tugomba kwiga kuvangura amarangamutima y'abantu n'umwuka. Ibyo bintu Yesu yari abizi. Umuntu azaza kwituraho ati ndagukunda, ariko ugomba kumenya kugukunda ni uko amarangamutima cyangwa ni ibintu ni connection y'umwuka, ni ibintu byo mu mwuka ku buryo bizabyara umusaruro nyuma. Kubera ko ikintu cy'amarangamutima ni nk'igihu gikuba mu gitondo mu gishanga, izuba ryava mu masaha y'ine ugasanga cya gihu cyagiye. Yesu rero muri Yohana 2 hatubwira Yesu ko yitwaye ku bantu be. Yohana 2 umurongo wa 23, ngo nuko ubwo yari ari i Yerusalemu mu minsi mikuru ya Pasika, abantu benshi babonye ibimenyetso akora bizera izina rye. Ariko Yesu ntiyabiringiraga, kuko yari azi abantu bose. Ntiyagombaga kubwirwa iby'abantu, kuko ubwe yari azi ibibarimo. Urumva rero Yesu ntabwo yabiringiraga. Natwe dufite ikibazo cyo kwibaza ngo ariko se uyu muntu azakunda umurimo w'Imana awukore, cyangwa se azawukora akanya gato bidateye kabiri abivemo? Muzakorana mugendane birambe cyangwa azagutererana? Aho rero niho kumenya amarangamutima no kumenya ikintu giturutse mu mwuka bifasha. Rero aba bantu baje kuri Yesu bari baje mu buryo emotional, mu buryo bw'amarangamutima. Hari n'igihe bashatse kumugira umwami kubera ko yari amaze kubagaburira amafi n'imitsima. Ariko turabizi ukuntu igihe cyageze bakamutererana, ndetse akabaza abigishwa niba nabo bashaka kugenda. Rero abantu bashobora abantu bayoborwa n'amarangamutima cyangwa bayoborwa n'umwuka. Iyo ubana n'umuntu cyangwa ukagendana nawe, ushobora kumenya niba mu bukristo bwe n'urugendo rwe ari umuntu ushobora kuba mu bintu akabigumamo, cyangwa ari umuntu utwarwa n'iby'ako kanya n'amarangamutima. Rero kugira ngo dufashe abantu ni ngombwa kumenya imiterere yabo. Ibyo navuze nkitangira ngo abakiri bato bitinde bihere, nabo umurimo wo gufasha abandi uzabageraho. Bagomba gukura biga uko bazafasha abandi. N'abari mu mirimo yo gufasha abandi tugomba kwiyibutsa amahame azadushoboza gufasha abandi bantu. Icyo nacyo rero kizafasha cyo kumenya ngo ibi bintu ni amarangamutima cyangwa se ni ibintu byo mu mwuka bishoye imizi. Ikindi kizadufasha, indi ngingo, ni uko ntabwo twashobora gufasha abantu natwe tutemeye kwigishwa n'Imana. Igipimo wemeye Imana ngo ikugenze uko ishaka, icyo nicyo gipimo nawe uzaheraho ufasha abantu. Tubona urugero kuri Yesu mu Baheburayo 5. Mu rwandiko rw'Abaheburayo 5 batubwira Yesu uko yakuze. Ni ibintu bitavugwa mu mavanjiri, ariko ku murongo wa 7 haravuga ngo, Abaheburayo 5 umurongo wa 7, ngo Yesu akiri mu mubiri
amaze kwinginga no gusaba cyane yabashije kumukiza urupfu. Ataka cyane arira, yarumviswe kubwo kubaha kwe. Nyamara nubwo ari umwana w'Imana, yigishijwe kumvira kubw'imibabaro yihanganiye. Kandi amaze gutunganywa rwose, abera abamwumvira bose umuhesha w'agakiza kadashira. Hano batubwira ibintu tutari tuzi ku buzima bwa Yesu, dusomye gusa sitori ze mu mavanjiri. Hano baratubwira ngo yigishijwe kumvira kubera ubuzima yanyuzemo. Aha ahubwo wakwibaza uti mbega burya ntabwo kumvira, ntabwo Yesu yabimanukanye mu ijuru, yabyigiye mu buzima yaciyemo. Aha rero bihita bitwereka ko gufasha abandi bizaterwa n'ukuntu twagendanye n'Imana. Aha mbivuge, hari abantu bashyirwa mu myanya yo kuyobora abandi just ari position. Uwo mwanya arawuhawe, cyangwa yatanze ibiguzi arawubona, cyangwa yaterese babimushyiramo, cyangwa yawuhawe na mwene wabo. Ariko ibyo ntabwo bizaguhesha umushahara wenda w'uwo mwanya, ariko ntibizaguha ubushobozi bwo gufasha abandi. Kandi umurimo w'Imana ministry ni ukuba warigishijwe n'Imana. Aha ngaha rero Yesu ngo yigishijwe kumvira kubw'ubuzima yanyuzemo, ngo nicyo cyatumye atubera umutambyi mukuru. Nuko yabonye ubutambyi. Rero hari amasomo tuzigira kuri tere, tuzigira mu buzima bwa buri munsi tugendana n'Imana. Kwicisha bugufi ntawe ubyonka mu mashereka, wapi. Guca bugufi munsi y'ukuboko gukomeye kw'Imana ngo tuzamure mu gihe gikwiriye, niko Petero yanditse. Ntabwo bivukana, ubyigira kuri tere, ubyigira muri circonstances z'ubuzima. Noneho iyo wabyize uzabasha gufasha abandi. Utaha rero urashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko igipimo cyacu cyo gufasha abandi kizagendera ku kuntu natwe twemeye kwigishwa. Iyo utemeye kwigishwa na disipurine y'Umwuka Wera, straight ubaye disqualifié, uba wikuye ku rutonde rw'abashobora gufasha abandi. Rero ubwo bise bivuga ngo ntabwo tuzamenya abandi tutabanje kwiga kwimenya twebwe ubwacu. Kugira ngo dufashe abandi nuko natwe tuba twarafashe amasomo yacu. Igipimo wagezeho wemera kwigishwa n'Imana no kugendana nayo kuri tere no mu ijambo ryayo, nibyo bizaguha extent nini, nibyo bizaguha urubuga runini rwo kuba wafasha abantu benshi bashoboka. Ubwo bivuze ngo amakosa tutimenyaho ntabwo dushobora kuyamenya ku bandi, ibyo ntabwo bishoboka. Ntabwo twafasha abandi nabo kuyimenyaho ubwacu tutarayimenyaho. Ubwo rero niyo mpamvu nta n'umwe ubasha gufasha abantu bose babaho bashoboka, oya, keretse Yesu gusa. Nta muntu n'umwe ushobora gufasha abantu bose, kuko siko twese twize amasomo yose y'ubuzima bwa gikristu ashoboka. Petero wa mbere rero 5:6 nari maze kuhavuga, haravuga ngo mwicishe bugufi munsi y'ukuboko kw'Imana kugira ngo ibazamure mu gihe gikwiriye. Urumva promosiyo zivuye mu ijuru by'ukuri, promosiyo kuzamurwa mu ntera uhawe n'Imana bizaza mu gihe cy'Imana. Ntabwo ari ibintu umuntu atorerwa, ntabwo ari ibintu abantu baguha. Mu kanya navuze ko abantu bagushyira muri position gusa mu mwanya runaka, ariko abantu ntibazaguha ubushobozi bwo mu mwuka bwo gushobora gufasha abandi. Ubwo rero tureke Umwuka Wera atwigishe mu bintu binini no mu dutoya, kuko hose Umwuka Wera
aba ahari. Mu buzima isomo wasimbutse ntabwo uzarifashisha abandi. Aho twaciye ubusamo, aho twuriye inkiki, ubwo nibutsa agatabo ko mu Mugenzi, hari abajyaga mu ijuru buriye inkiki. Ntabwo aho ngaho tuzaba dufite intwaro zo gushobora gufasha abandi kuko twaratirishije. Bishatse kuvuga iki rero? Kugira ngo tugire umumaro ku bandi, tugomba kwemera kwigishwa n'Umwuka Wera. Rero hari ikibazo cyiza kivuga ngo ministry ni iki? Abakolosayi 4:17 tubona Paul ahugura umugabo witwa Arkipo ngo niyite kuri ministry. Hano bakora ijambo ngo umurimo w'Imana. Ministry cyangwa ministeri ni iki? Kandi muzabwire Arkipo muti ujye urinda umurimo wo kugabura iby'Imana wahawe kubw'umwami wacu uwusohoze. Ujye urinda umurimo wo kugabura iby'Imana wahawe kubw'umwami wacu uwusohoze. Yabwirwaga kwita ku murimo wo kugabura iby'Imana, kwita kuri ministry yahawe. Uko dukizwa duhabwa ubuzima bunadufasha gukorera Imana. Ubuzima dufite n'impano Imana yaduhaye n'imihamagaro yadushizeho, ibyo nibyo bidushoboza gukorera Imana. Ariko tubivuze mu buryo bworoheje, tuzakubwira ko ministry ni ugufashisha abandi ibyo twigishijwe n'Imana. Iyo nibyo ministry. Umurimo dukora ni product, ni biba bivuye ku kuntu twemerera Imana ngo itugenze uko ishaka. Umurimo dukora bituruka ku kuntu twemerera Imana ngo iducishe aho ishaka. Iyo twigishijwe n'Imana biroroha kumva ibibazo bya bene data. Iyo twigishijwe n'Imana biratworohera gufasha abandi. Turimo kwiga ku kuntu natwe twakoreshwa n'Imana mu gufasha abandi. Kandi iyo wigishijwe n'Imana ntabwo umuntu akuriganya kuko Imana yakwigishijeho ngo bikunde. Reka ntange urugero wenda birumvikana. Warakijijwe uzi gukizwa icyo bivuze. Umuntu utarakijijwe ntabwo azakwishushanyaho ngo yarakijijwe ngo bikunde, kuko gukizwa ububizi. Kandi vuba cyane uba wihutiye kumuvumbura. Kuki? Kuko icyo cyo gukizwa wakigiriye experience, wakinyuzemo, uzi gukizwa icyo ari cyo. Rero iyo wigishijwe n'Imana ubasha gufasha abandi, kandi iyo wigishijwe n'Imana ntabwo byoroha ko umuntu yakwishushanyaho cyangwa ngo akuriganye. Yes, no ku bindi rero niko bimera. Mu yandi magambo mu mvugo tumenyereye, iyo wigishijwe n'Imana umenya kurondora. Umenya vuba cyane kumenya uko undi muntu ateye. Ubwo rero nk'umwanzuro kuri ibi wenda tumaze kuvuga, twavuga iki? Twavuga ngo reka tureke twishyire mu maboko y'Imana, nta gushyiraho kondisiyo. Iyo tuvuga kondisiyo cyangwa condition ni nko kuvuga ngo Mana nzemera ibi ariko ukoze ibi. Oya, ibyo ni uguciririkanya. So reka twishyire mu maboko y'Imana mu nzira zayo, nta kondisiyo kandi nta gihande dusize, kandi tubikore tunezerewe. Kugira ngo bigende gute? Kugira ngo tuzabe ab'umumaro. Turashaka kuba umumaro. Imyaka dufite imbere ni myinshi, turashaka kuba ab'umumaro. Ngiye ku ngingo dusoreza. Iyo ngingo iravuga ngo kubana na bene data, tugasabana nabo, tugashyikirana nabo, ntabwo twakagombye kubishingira ku byo bazi, ku bumenyi bafite. Ngo abafite ubumenyi buke tubigizeyo, abafite bwinshi abigiye hamwe natwe abo dusabana nabo. Oya, kuko Bibiliya ikivuga nuko urufatiro rwo gushyikirana na bene data ni urukundo rwa kivandimwe, ni urukundo rwa bene data.
iyo Yesu aza agashyikirana natwe ashingiye gusa ku bintu tuzi, ntabwo byari gucamo, kuko Yesu we afite n'ubumenyi nk'uzi byose bwo kureba n'amafuti yacu menshi twe tutaniyiziho amwe, ariko yemera gusabana natwe. Aha rero ntuzavuge ngo nzasabana na bene data niba kubera ubumenyi mbafiteho. Oya, mwene so niba ari mwene so, urufatiro rwo gusabana ni ubuzima afite bwo mu Mana, ntabwo ari igipimo cy'ibyo yamenye byinshi cyangwa bike. Niyo mpamvu rero iyo dushaka kumenya umuntu, nta nubwo ari ukugira amatsiko ngo tumumenye ngo ateye ate by'amatsiko gusa. Oya, dushaka kumenya umuntu kugira ngo tubashe kumufasha gusa, no kugira ngo tubashe gufasha, nta kindi. Iyo atari impamvu yo gufasha, nta mpamvu yo kwinjira mu muntu no gushaka kumumenya, ibyo byaba ari ibya kamere. Twebwe turashaka gufasha kuko tugomba gufashanya no guhugurana. Ubwo rero urufatiro ni urwo rukundo, nicyo Imana Yesu yasize avuze ngo mukundane nk'uko nabakunze, ngo nicyo kiranga abigishwa. Rero urashaka kuvuga iki? Ndashaka kuvuga ko niba dushaka gufasha abandi, twige kubatega amatwi, icyo nakivuze, kandi intego ni ugufasha gusa, ntabwo ari intego y'amatsiko, nacyo maze kubivuga. Kandi ntabwo bishingiye ku byo bazi, kuko Bibiliya itwereka ko hari abazi byinshi n'abazi bike, hari n'abo Bibiliya yita abadakomeye. Kadusome Abaroma 15 turebe ijambo ry'Imana icyo rivuga. Abaroma 15 umurongo wa mbere kugeza ku wa 3 haravuga ngo twebwe abakomeye dukwiriye kwihanganira intege nke z'abadakomeye, ntitwinezeze. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we kugira ngo amubere inyunganizi, amukomeze. Kuko Kristo nawe atinejeje, nk'uko byanditswe ngo ibitutsi yagututse byangezeho. Baraduha urugero kuri Kristo. Azi intege nke zacu zose, azi uko tumeze, azi aho duhagaze n'ibyo dushoboye n'ibyo tudashoboye, ariko yemera gushyikirana natwe. Muri icyo gice hepfo ku murongo wa 7 n'uwa 8 haravuga ngo nuko mwemerane nk'uko Kristo nawe yabemeye, kugira ngo Imana ihimbazwe. Ngo ndavuga yuko Kristo yabaye umukozi w'abakebwe wo kubagaburira iby'Imana kubw'ukuri kwayo, kugira ngo asohoze ibyo basokuruza basezeranijwe. Kandi ngo abanyamahanga, ni ukuvuga abatarakebwe, bahimbariza Imana imbabazi zayo, nk'uko byanditswe ngo nzavuga ishimwe ryawe mu mahanga, nzaririmba izina ryawe. Hano baratanga urugero. Mu gihe cya Yesu hariho Abayahudi, hariho n'abatari Abayahudi, ariko ngo bose Yesu yarabasavinze. Biragaragara ko Abayahudi bari bazi byinshi, kuko n'isezerano rya kera bari barifite, bari barabaye ubwoko bw'Imana kuva kera. Abanyamahanga straight bari bavuye mu bigirwamana, ariko ngo ari abanyamahanga, ngo ari abakebwe, ngo bose Yesu yabakozeho service, yarabasavinze. Rero bakavuga ijambo, ibanga ryabo ngo ntitwinezeze. Ngo umuntu ntashake kwinezeza, ngo ahubwo twemerane. Umuntu wese muri twe anezeze mugenzi we, twe kwinezeza. Iki gice nibyo kitwigisha. Ubwo rero Abaheburayo 13 umurongo wa mbere haravuga ngo dukomeze gukundana urukundo rwa kivandimwe. Urumva rero urufatiro rwo gusabana na mwene so ntabwo ari byinshi n'ibike by'ibyo azi, ahubwo gusa urufatiro, itegeko twahawe ni iry'urukundo. Aha rero biratwereka ko bamwe bazi byinshi, abandi bike. Tuzasabana na bamwe, abandi tubigizeyo, icyo ni ikibazo. Ikindi kibazo, bamwe si n'ab'idini ryacu. Ikibazo ngo tuzasabana n'ab'idini ryacu gusa, aho ndavuga mu bakijijwe. Ariko Abakristo rero bamwe basa naho amadini yabo bayagize icyemezo cyo kujya mu ijuru. Icyo Abakristo bakakwiye kumenya ni uko amadini yacu twese aho ahurira yanditswe ni mu kigo nk'inaha mu Rwanda cyitwa RGB. Icyo kigo cyandika amadini. Mu ijuru nta RGB bayo, nta kigo mu ijuru cyandika amadini kibayo.
mu ijuru bazi ijambo, bazi umwuka wera, bazi ubuzima bwa Kristo. Ibyo bivugwa muri Bibiliya nibyo bazi. Ariko uzasanga bamwe batazi ko bene data ari abavutse ubwa kabiri gusa. Ariko uko kuri niko dukwiye kumenya. Mwene so n'uwavutse ubwa kabiri. Ntabwo mwene so ari ukuvuga gusa ngo ni uw'idini ryacu, cyangwa uvuga ngo ni uwavutse ubwa kabiri wongeyeho ko ari uw'idini ryacu, kuko ibyo nabyo bizana ibibazo, bikazana ibice. Abumva ko bene se ari abo bahuje idini, akicwari bari mu buyobe, kandi ubuyobe buhoraho kuko babyigishwa rimwe na rimwe n'abayobozi babo. Ni ubuyobe bwo kwirema ibice no guca ibice mu mubiri wa Kristo. Rero ntabwo Yesu ashingira akorana nawe ashingiye ku byo uzi. Nawe rero wishaka kuvuga ngo uzashaka gufasha abandi cyangwa gusabana n'abandi ushingiye ku byo bazi kuko mubihuje. None se urwo rufatiro ari rwo Yesu nawe agendeyeho kugira ngo nawe ashyikirane nawe, urumva watera kabiri. Rero Yesu azi iby'amafuti byinshi muri wowe, ariko akemera kugusanga. Akorana nawe kubera urukundo, kuko wakijijwe. Urwo ni rwo rufatiro, ni rwo rugero yaduhaye. Rero ntacyo tuzamarira abandi niba tubatera umugongo, kuko hari ibyo badatunganya. Ubwo uhise wubaka igikuta. Niduhanga amaso amakosa y'abandi, ntacyo tuzabafasha. Uzasigara uri na wenyine, kuko abantu benshi ntabwo uzababuraho amakosa. Niba rero dushyikirana gusa n'abo duhuje ubumenyi, ukavuga uti aba duhuje ubumenyi, duhuje imyumvire, nibo dushyikirana gusa, ibyo ntabwo ari ubukirisitu. Habitually ntabwo uri umukirisitu, uri umunyapolitike, politike y'idini. Kuko urufatiro ni iki? Ni urukundo. Yesu yaravuze muri Matayo 5, yaravuze ngo ariko ngo niba mushyikirana na bene wanyu gusa, ngo abakoresha b'ikorobo ntibabikora. Ngo niba mushyikirana, ngo niba muramutsa bene wanyu bonyine, ngo abandi mubarusha iki? Ngo abapagani bo ntibagira batyo. Ngo nimukunda ababakunda gusa, ngo muzahembwa iki? Ngo mbese abakoresha b'ikorobo ntibagenza gutyo? Reka rero ubukristo bwacu kuri urwo rufatiro rwe kuba politike, ahubwo rube Christianity, rube ubukristo bwa Bibiliya. Tusangiye rero mu ncamake ibyadufasha mu gikorwa cyo gufasha abandi. Izi ngingo wazitekerezaho, kuko nawe wahamagawe, kuko imbere yawe hari imyaka myinshi cyane uzakenera gufasha abandi, kandi zikagufasha kuba washobora gukora umurimo neza. Imana ibaha umugisha. Mwami Imana, turagushimira aya magambo tumaze kwiga. Umwuka wera niwe mwarimu mwiza wayaha ubuzima, akayigisha abazayumva bose. Dusabye nizeye mu izina rya Yesu. Amen.